hari sinzi niba mushobora kunyumva, hari voice note imwe mu ma voice note menshi mfite mu ma audio recorded nafashe maze kubona ko asigaye donc nta mutima wo kubana nanjye amahoro gifite wo kungirira nibura ineza namugiriye yo kumwizera. Hari ibintu nagiye mbika nk'ibimenyetso, hari ibintu nagiye mbika nk'ibimenyetso, ibyo twari dufite byose birahari. So reka mba playing your record if you can hear me. Muri yo record it's a proof, muri proof nyinshi mfite, mwe murumva nk'abanyarwanda, nk'abantu bateze amatwi ibi bintu, n'abandi bose bazabyumva, n'abayobozi bashobora kuba bari hano, mukuremo kuri kwanyu mukurikije ibyo mvuze n'ibyo yavuze ni record. Sinzi ko munyumva. Turi kukumva. Okay. Nanjye ndumva byaba ari byo kwiza, kubera ko nacyagiye nashatse gusa n'ubivuzeho ariko egerezaho mikoro bigiye. Ntabwo munyumva. Turakumva ariko sa nk'ugishyiraho mikoro neza kugira ngo tubyumve neza, byari bisa nk'ibigiye kure. Ntabwo nanjye ndumva byaba ari byo kwiza, kubera ko nacyagiye nashatse gusa n'ubivuzeho ariko That's one of the records. Record yayinyoherereje mubwiye nti ndabona ibintu biro bifata indi sura, sinifuza ko gye nawe tuzaba abanzi kubera amafaranga naguhaye kugenda ugaceceka. Hari ikindi niba numvise neza, yakubwiraga ko amafaranga wamuhaye yayikenuje cyangwa yakoresheje mu nyungu ze bwite, ntabwo yagiye ku ruganda. Record mwayumvise, you will be the judge. Okay. Record mwayumvise. So aka ni akantu gatoya mu bindi, nuko ibindi sinshobora kubishyira hano, ariko hari igihe bizaba ngombwa ko mbishyira hanze nitujya mu manza, noneho ababishinzwe bakakuramo ibijyanye n'urubanza, kuko harimo ibintu bidafite aho bihuriye n'urubanza by'ubuzima bwacu, ubushuti twari dusangiye. Ariko ni one of the records mfite. Ambwira ko uko byagenze, kuko nari mubwiye nti ahantu hazavamo ikintu kitari cyiza agiye nawe tuba abanzi, kubera ko uragenda ugaceceka ukantesha agaciro. So ni byiza ko twicara tukabivuga nk'abantu b'abagabo uko bigenze tukabiganiraho. So mu magambo make rero ni uko bimeze kugeza uyu munsi, bigomba kujya mu nkiko kuko inzira y'ubuvandimwe yarayanze. Ntabwo gye nigeze nyanga, kubera ko nta namwe ashobora kugaragaza yantumye abantu, nta namwe ashobora kugaragaza ko yanyinginze, nta namwe ashobora kugaragaza ko nanze kumvikana, ariko aho hose genda hafite. Ntabwo minister n'abandi bantu benshi abantu batazi nige waboherezaga, mwasaba umuvandimwe imbabazi, mwamwinginze ko ibintu bitari sawa. Ikintu yavuze ngo narabimuteguje ngo navuze ko nzamusebya, nta kintu na kimwe ndumvuga cyo gusebanya, nta n'icyo nzigera nkora, kuko umuntu ndi uyu munsi ntago mbyemerewe, uwo mutima ntawo mfite. Gusa iyo ibintu bigiye hanze gutya bizana ikindi kintu kitari cyiza kuri we, kandi nawe ndabyumva ntago yabyishimira, ariko
ntabwo nifuza kumusebya, nta nabi mwifuriza, nta kintu kibi mwifuriza, icyo nifuza nuko akemura ikibazo dufitanye azi kandi nawe adahakana kandi akagikora mu bupfura. Nubwo avuga ati byageze hariya ntacyo nkiramira n'ubundi n'ibintu, aracyari amahirwe. So gahunda uko imeze rero tubashije kumva, ariko ahangaha turacyari bizongerezi, ngiye kwakira ibibazo bibiri bitatu abantu bakubaze, ntabwo kugeza amasaha tumenye. Abantu bamaze nko muri comment banditse ngo yego bizamukubaza ikibazo, ashobora kubaza muri comment ngo inukibaze. Ndakira ibibazo bitari byinshi, bakubaza ibibazo kuko ahangaha ntabwo tubashije kumenya. King James, amafaranga wayamuhaye uri umufatanyabikorwa, mugiye gufatanya uruganda warayamugurije, turashaka kumenya aya mafaranga wayahaye King James mu buhe buryo. Ngiye kwakira ibibazo bibiri bitatu, reka mbisobanure. Aya mafaranga uri kwishyuza King James nubwo twumvishe muri audio dukeneye atarashyize mu ruganda, reka mbisobanure, amafaranga wayamuhaye mu buhe buryo. Hanyuma abandi baraza kubaza ibibazo byabo mu kanya tugiye kwakira abantu bazamuke. Ndakira ibibazo bitari byinshi. Okay, bibaye byiza nasubiza kimwe kimwe. Amafaranga nayamuhaye ngomba kuba umufatanyabikorwa, yari yaratangiye uruganda nkaza nkaba umupartner. N'uyu munsi ndo ndabona abantu banyandikira baba bambwira ngo nabo bari bafitemo imigabane, ibyo ntabyo narinze, ariko nagomba kujyamo nk'umupartner. Dufite amafaranga twemenyeje ko nzajya mbona nka return kuri investment nzaba nkoze buri kwezi, ni muri ubwo buryo nayamwoherereje. Nyohereza mbere yuko ngenda kuko nari mwizeye, nashobora kuyamanukana ariko narayohereje. Hanyuma ngenda nyuma y'amezi ane. Aho rero nagiriye amafaranga ntiyari agihari, ibya partnership ntibyari bigikunze. Kugeza n'uyu munsi ntabwo ngiye nanditse muri RIB, muri RDB. Nta kampani zose ziri mu Rwanda ziba zanditse, haba harimo amasezerano abantu bagiranye, ownership and all that, nta hantu ngewe ndi. So nuko bimeze mu magambo make. Nuvuga ngo waganiriye nawe wumva ko washora mu ruganda rwe, ariko mbere yuko ugenda ngo ibyo bintu mubishyire mu bikorwa wohereza amafaranga mbere. Yes, niko byagenze. Kuki wohereje amafaranga mbere? Kuki utategereje ngo amafaranga uyamanukane mujye uyige? Kuki wohereje amafaranga mbere? Nabisobanuye kandi mumbabare mubyumve uko mbibabwiye. Nta kindi kintu kirenze icyo, kubera ni icyizere nari mufitiye. Twihuta kabakora ikibazo kimwe bagisubize tujye kwa sinayi kwa ntuza wihangane. Ibibazo ni ikibazo kimwe kugira ngo turabaho bigana. Nta kibazo, nakoze cyane. Nubanza nihanganishe Breze, komera cyane Bre. Ikibazo cyanjye ni iki, umaze kubwirwa ko amafaranga watanze yo gukora uruganda, igice kimwe cyagiye mu ruganda ikindi kikajya mu bibazo bwite Ruhumuriza, wakuyehe izindi mbaraga zo kongera kwizera ibyo akubwira kugeza ubwo ufite amafaranga ukajya gushora muri cya kintu cyanze? Urakoze. Breze. Yes. Wamwumvishe? Oya, sinumvise. Kabakura fungura mike, ntabwo Kabakura uri kumwumva? Oya. Ntabwo numvise, sinzi ko byagenze. Kabakura va muri space ugarukiye. Yego mana yanjye. Okay. Sniper, sohoka muri space ugarukiye Kabakura. Sniper, unmute your mic. Ikibazo cyawe. Yes, njye namaze ikibazo cyihuse. Ubwa mbere agitangira tubwiye ko habaye trial, nivuga ngo baragiye bagura ibigori n'uyu ntabwo uri kumwumva pastor? Oya, ntabwo mwumva. Wowe manuka muri space ugaruke. Pastor, sohoka muri space ugaruke, kuko abantu bari kubaza ibibazo ntabwo uri kubumva. Sohoka muri space, sa nk'usohoka uva muri space wongera ugaruke. Okay. Nimushushe ibibazo tumubaze.
Oswaki nabonye warafashe uruhande. Oswaki wafashe uruhande wahejeje inguni. Ongera uzamuke pastor. Oswaki nabonye warahejeje inguni uryama ku muhanzi mwakuranye. Ntegereje kumva ikibazo basa. Oswaki nabonye waragize gutyo uti reka reka muhanzi wacu. Okay. Kabakura fungura mikro yawe. Yes. Muri kunyumva noneho. Suhuza umukozi w'Imana wahuye n'umuhanzi uririmba indirimbo z'isi akamubera nk'ibyo twabonye muri Eden igihe kiza ry'abantu. Twagiye. Suhuza umukozi w'Imana twabere bakunda. Pastor Bre nawe gusuhuje. Yes. Ndana kwihanganisha cyane kubw'igihombo urimo. Pure sana. Ikibazo cyanjye kiragira kiti King James ubwe amaze kukwibwira ko mu mafaranga wamuhaye amwe yashyize mu bibazo bindi bidafite aho bihuriye n'icyo mwumvikanye, wakuyeho izindi mbaraga zo kongera kwizera ibyo akubwira bijyanye na business ku buryo ufata risike zo kujya gushora mu ruganda wowe ubwawe wasanze rutagikora. Merci. Nasubiza mbere yuko wenda ndabaza. Yes sir. Urayifuriza ikibazo kimwe kimwe. Yes. King James ntabwo ari ana known kuri njye, ntabwo ari umuntu utazwi cyangwa uta uko mwumva ngo umuntu ashobora kuza ku muntu kugira ngo bakorane business. Ni umuntu nafataga nk'umuvandimwe. Ntago tuva mu ndimwe, ntago duhuje ababyeyi mu maraso, ariko ni umuntu nafata nk'umuvandimwe. Twabanye mu bintu byinshi. Icyo cyizere rero ni nk'uko murumuna wanjye nkurikira ashobora gukora ibintu kandi tugakomeza tukabana. Family yi mugiranye ibibazo, ntago uwo munsi muhitamo mu mushaka ukuntu mubikemura, kandi kugeza icyo gihe nari ntarabona koko uburemere bwabyo. Nari nkimufitiye icyizere, nari nizeye ibyo yambwiye ko yahuye n'ikibazo nyine azagikemura. Naho imbaraga zavuye ni mu cyizere. Donc iyo byasaba ko nsobanura byimbitse, ariko urakoze, numvise, urakoze cyane. Yeah, yeah. Numuvandimwe urakoze cyane. Sniper twihuta. Yes, ana nasuje pastor na kasa mutwe. Pastor ndagira nyanye nkubaze ugitangira batubwiye ko mwakoze trial, mwaragiye mugura ibigori mushira muri pickup, n'ari pickup niba ari modoka ki muragenda mujya ku ruganda, ariko ntago twumvise nimba uruganda mwaragiye mugashyiramo ibyo bigori muga producinga niba ari udufuka tumwe niba ari kamwe. Ese ibyo bintu byarakunze, test yarakunze, havamo kawunga nyakawunga iyo mushobora gushyira ku isoko? Yes, test yarakunze. Ni gihe nawe twabyikoreye n'umukozi umwe. Test yarakunze, byarakunze. Gatfada mbara nkabaza gatoya basinyita manuka niba bikunda. Ubabare kandi ariho ufite ijambo se butemirwa. Okay, sawa. Nuko bavuze nta urenze ikibazo kimwe. Akana gira ngo mubaze dufite amafoto Gatfada ashize kuri ntuza kuri hano kuri dashboard agaragaza rura ruganda. Aya mafoto niyo nangwa ntabwo ariyo. Hano warahageze mugiye gukora test, warahageze aya mafoto wa confirma ko ariho hari uruganda? Yes, niho ku ruganda. Okay. Uru ni rwo ruganda. Sniper njye naruriye ndajya ku ruganda ndahayitegereza ndahareba. Uru ni rwo ruganda rufite agaciro ka miliyoni 200 hazaba miliyoni 31 zishyurwa uyu mufasti. Twihute. Undi ufite ikibazo ni ntitukanga n'ibirumbaraye, fata ijambo. Merci Godfather. Pastor wiriwe nyiriwe. Njye mfite ikibazo kirihuta cyane. Iyo urebye muri RDB, buri muntu wese ufite ushobora ku accessing RDB abibona. Kereka nimba uruganda rutitwa Ihaho Maize Flour, siko rwitwa? Ntabwo ariko rwitwa. Ntabwo ariko rwitwa. Oya. Oh, okay. Aho niyo hari kuba hari aho niyo hari kuba, ariko kawunga niko yitwaga. Yego.
Kaunga niko yitwaga hari yeah. hari hari yindi account twigeze gufungura nshaka kumubwira ngo dukorane arambwira ati genda ubifungure kuko narambwiye nti ibintu bikwanditseho so niba tu dukomeza kugenda ifoko dufungura ibindi bitakwanditseho ndagenda ndayifungura ariko nawe haba ikibazo cyuko atarahari yarari muri Amerika so iyo ntuzira hari ariko ntakiri igeze gukora no kuvuga ngo product yitwa Ihaho Maize Flour yanditswe kuri Blaise Ntezimana n'aganditswe kuri King James yeah, yeah. Iyo ngiyo niyo twari tugiye guhurira kuko iye yitwa Ruhumuriza Limited iyo niyo twagomba guhuriraho Ruhumuriza Limited oya twagomba guhurira ku Ihaho kuko ntago twari gukora mu izina rye kandi tujya muri partnership no kuvuga ngo uruganda rwanditswe kuri Ruhumuriza yes okay aho rero niyo harimo misunderstanding n'abantu benshi bashobora kugira ikibazo bibaza uburyo product yitwa Ihaho ikabikwanditseho ariko Ihaho reka mbisobanure uruganda rwa King James rwitwa Ruhumuriza Limited yego business registration yakorewe muri RDB yanditseho Ihaho Maize Flour niyo twagomba gufatanya ni jye wayifungura nyifungura adahari ubu nawe yiyandikeho kuko yari muri Amerika birafunga so ntabwo yigeze ikora turakoze cyane twihuta reka tujye kwa ntiwasoje ni ikibazo kimwe kandi ntagire ubaza ikibazo undi yabajije ntukange n'ibitumbaraye nkuniganye nkari cyangwa ufite ikindi cyanyuma ushaka kubaza oya ni urakoze cyane reka twihute tujye kwa Oswakimu reka tuvuge tuti felicitation ubwa mbere twongeye kwakira muri space nyuma yo kubona uduhagarare cyangwa uhagarariye abakunzi bawe ukatwambika ikamba tukakubona uri imbere ya nyakubahwa perezida wa repubulika kandi ukahagarara gitore reka nkubwize ukuri ko abakunzi bawe cyangwa abakunda ibyo ukora twarishimye kandi twongeye kubana nawe muri space turakwakiriye twishimiye kubana nawe ndagushimiye cyane kuri izo ndabuneye akasamutwe ya so nokuri kandi twaravuganye ibyo uvuze hano ntabwo ari ukugira ngo abantu badukurikiye bagire ngo wenda hari ibindi warampamagaye umpa congratulations warakoze nira congratulations nuvije ko iri genuine asante sana so hanyuma rero nza ubundi naje kumva gusa ariko unyibukije ko nigeze gukora comment kuri iyi issue aho nibazaga ukuntu Pastor Blaise yize King James nk'umuntu waba inzobere mu gukora kawunga kandi tumuzi ho guhogoza umuhogo nubwo tujya twumva ko afite na supermarket yeah so noneho jewe ndabanza nkomeze Blaise kuko kwizera abantu bibaho rwose bibaho kandi bagatenguhwa muri business ikintu gikora buriya kurusha ibindi byose ni trust atari trust ntabwo wakohereza amafaranga online utumije ikintu cya miliyoni magana urumva iyi si kugira ngo ikomeze itere imbere business zikore ziflourishing ni trust gusa kuri case ya iyo hajemo ibintu by'ubuvandimwe cyane niho bipfira ntekereza ko Pastor Blaise warakosheje cyane ari amafaranga ntabwo agombaga kuyohereza gutyo gusa ngo ni uko umuntu ngo umufata nk'umuvandimwe nubona umwanya wenda uratubwira impamvu umufata nk'umuvandimwe ibindi nka mwarakoranye ntagutenguhe ubungubu akaba ari bwo yakoze ibitangaza naho ubundi imbere ataragutwaga ikijyanye n'icyizere ibintu ku isi ndabyumva ni kuvuga ko bikorwa ariko si hose ntabwo nakoherereza Petit Frere tuvukana mu nda ngo cyangwa undi muntu aho ngaho dufite imiryango ngo nkorere iki ngiki donc icyizere mu banyarwanda gisobanuye ikindi kurenza icyo turo tuvuga
hanyuma icyizere warumbwiye mfite cyo kuyagarurirwa kiri mu maboko y'ubutabera, nibwo nitabaje, nibwo mpanze amaso, nibwo icyizere niho ngifite, kuko ibimenyetso birahari na nyir'ubwite ntayahakana. Ubwo ibisigaye naho Imana n'ubutabera, kuko ku ruhande rwacu byaratunaniye kubikemura, kuba biri mu butabera rero nibwo nizeye n'Imana. Okay. Reka ngushimire Blaise, abantu ndashaka ngo babyumve neza. Blaise kugira kuba aya masaha ni ugushyira umucyo ku Banyarwanda, kuko byagaragaye umuntu ibaza umuntu kwamburwa, umuntu akagirirwa nabi, umuntu agahemukirwa ariko akagaragazwa nabi, n'uwamuhemukiye akagenda hariya akigira mwiza, akajya imbere y'itangazamakuru akigira mwiza nyuma yo gukora ibyo twumvishe byakozwe. Group mute your mic. Godfather, hari ikintu kimwe ashaka kubwira abantu. Group mute your mic. Ihangane Blaise. So tugira ahangaha rero turashaka tujya tubekinga ibintu clear. Niyo mpamvu Blaise afite ibyo agomba kuvuga n'ibyo atari buvuge, kuko impamvu ni iyi, ibintu biri mu mategeko byanga bikunda. Ariko ku rundi ruhande n'impamvu iyi space yabaye, iki ni ikibazo kimaze kuba ikibazo rusange. Ntekereza ko diaspora umaze gucucurwa utwanyu muri benshi, ariyo mpamvu iki kibazo cyahindutse rusange. So reka dukomeze, ikintu washaka kongeraho ni iki? Nashaka kongeraho akantu gatoya, nshaka kuvuga kuko ibintu biri hano abanyarwanda bose baba barabyumva. Ntabwo kuba naratanze amafaranga angana kuriya nkayaha umuntu ari uko nari mbuze ubwenge, nk'uko mwabumwe babivuga abandi ibintu byinshi, oya, nicyo cyizere n'ubuvandimwe cyari gihari. Hanyuma kubihindura, kuko we nibyo yavuze, aravuga ati Blaise yanze kwemera igihombo twagiranye, twakoranye business, yanga kwemera igihombo. Ati ikindi ntekereza ko abafite ibindi bintu byinshi inyuma byo gushaka kwica izina. Njye ntabwo ndi umustari, nta nubwo ushaka kuzamukira kuri King James, kuko abazi aho duhurira amateka barabizi. Ni ikibazo kiri interne cyananiranye, kandi si jye wa mbere. Iki kibazo gihari nibaza ko ari uko ari umusitari, ariko hari ikintu kimwe nk'uko yabivuze mu magambo ye ati twubaka amazina bitugoye abantu bakaza. Iyo side niyo, ariko nanone hari indi side, hari urundi ruhande rw'abantu baza bakavuga akarengane kabo, ibyo bavuga ari ukuri, bakabashyira mu murongo w'abandi bose basakuza, bavuga ubusa kubera ko bashaka kurira ku muntu. Ibyo turabibona ku bantu bose bafite amazina akomeye, abari mu murimo w'Imana, abapolitisiya, abari muri entertainment, abantu bose bafite amazina. Umuntu arabyuka agakora lawsuit kugira ngo akuzamukireho cyangwa agire icyo agukuraho, ntabwo ariyo case. Ntabwo ariyo kesi yanjye na King James. Twari abavandimwe nubwo icyo cyizere cyavuyeho. Ntabwo nje kumwuririraho. Ibyo ngibyo wakomeje kwitsa kuri ako kantu inshuro nyinshi, ariko reka kwigira umupasiteri cyane nawe. Umupasiteri bikandya ahantu. Ubundi twumvikane ikintu kimwe. Reka kuza hano wakomeje kuba pasiteri cyane, uragenda utwigishije ijambo, twumvikane. Ku kibazo cy'amafaranga, turi ku kibazo cy'ubuhemu, impamvu byageze aha ni uko ibi bintu byageze aha ngaha. Mwana, iyo muza kumvikana, iyo muza kuba imfura, ngo twari kubimenya, twabimenye kuko ubupfura bwamaze kuvaho. Ahangaha turi kuvuga nta cyizere kirimo, ahangaha ikishaka kugaragarizwa Abanyarwanda ni ubuhemu bwabayeho, noneho bagatangwa n'ibimenyetso. Mumaze kumva audio mu majwi ya King James ku giti cye mwamwumvishe, yivugira ngo amafaranga wampaye yego hari utwo nakoresheje ku ruganda, uruganda ngo rwaho hejuru, amakuru mfite nyir'ubwite atashatse kwivugira nubwo ahari ngo amafaranga yakoreshejwe, murebe kari akazu kari hasi, kari ako hirya, kari agato, kari akora kabisa nka tuwarete, kari ngo muri 36 niko yubatsemo, hanyuma ngo yubaka na ruriya rupangu, muri kuri ureba urupangu nibwo nibyo bikorwa byakozwe ku ruganda, murebe kari akazu,
mukareba kari apana apana kari ya apana apana kano kuhino apana kala kuhasi kimiliyangu mbili wapi kano kuhino kano kamezi kano kuhino kuhesho so akangari kukakuba tukenezo milioni hanyuma tukumvika ni kintu kimwe iki kibazo kimaze kuba ndashaka kugira ngo nibare n'inzego ibintu babyumve hano turi kuvugana hari umusore ntabwo ari kibazo cya Breze wenyine ntabwo ari kibazo cya Breze wenyine ejide arajafatisha abo muraza kubyumva hari umusore utuye muri yare bita Christian urumva mwabantu mwe ibi bintu birababaje siwe wenyine ibi bintu abantu ndakubwiza ukuri ni byinshi kandi tuzagiye tugiye kujya kubiva muzi one by one ni kugira ngo one by one muzabyumva hari umusore bita Juste utuye Montreal yari abantu amafaranga arenga ibihumbi 500 by'amadolari birababaje yari amafaranga arya miliyoni 150 umukobwa wa Rwigamba nyiri iyerika utuye muri New Vision turi kumwe ntabwo turi kumwe muri kuntega amatwi aragenda umudamu uyu munsi numudamu umukobwa aragenda aramucucura miliyoni 150 my friend muri kuva ko gahinda murumva abo bantu so niba abantu murashobora kuza hano aga ibi bintu turabirambiwe so ntabwo ari Breze wenyine icyo dusaba kubera iki ibi bintu nta tegeko mu bihugu dutuyemo ho bashyizeho itegeko bashyiraho limite y'amafaranga iyo amafaranga arenza yo ngayo hejuru baretira irakwata katukisha amafaranga y'abandi so twumvikana ikintu kimwe rero Breze mu bintu ni ibintu bigaragarira amaso ya buri wese mwumvisha amajwi ya King James yivugira ko amafaranga yakoresheje dukeya mwumvisha amajwi ya King James ko yakoresheje makeya ku ruganda andi akayikenuza akayakoresha muri gahunda ze ese Breze yari yohereje amafaranga kugira ngo ajye gukenura King James ayo majwi si mwayiyumviye Breze fungura mike yawe dukenera amajwi ya King James ku bantu baje nonaha ndagusabye fungura mike yawe udukinera ayo majwi tena nongera ntange ijambo kwa kubandi fungura mikro yawe bwana pastor okay muranyihanganira mbikore hanyuma ngende no ufite iminota 5 iri imbere kandi turayikoresha neza urayihanganira okay. Eh. Okay.